Amavubi, kubera ukuntu yatumenyereje gutsindwa, iyo yaje gukina nk'inaha i Nyarugenge, njyewe nigurira iyo kipe. Iyo kipe bigiye gukina. Ariko njyewe nubwo ngura, abantu ntibakumve ngo ipari ngo ntiyanenza 5. Urumva? Ahantu nge bet ipari nakoze ya mbere yari yampenze, ni match nari mbizi ko Amavubi ari butsindwe rwose uko byagenda kose. Ampaye inoti ya sisa rwose. Nigeria cyagiye dutera mbiri hano. Dutera mbiri i Kigali. Nari nayiguze rwose. Bya Osimhen. Cyane, yanashyizeho inoti ya desa kuri Nigeria. Cyane. Kudutsinda. Cyane rwose, yarangiye mbikuza rwose 570. Urumva? Ariko ubundi sinyanenza 5. Mu busanzwe. Usanzwe mwe nkabarya, nk'ubundi we ntabwo naba mpombye kuko mu kanya namuriye nanjye. Ubundi akenshi igihe nishorera inyungu. Rero ntuzanyishinge nyabuna, jya mukina mu rugero. Cyane, kandi ubwo n'abari munsi y'imyaka 18, apana. Kare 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 kare. Apana, apana. Eti kandi yakira uwakize, utazashyiraho minerval yawe sha. Kamera nkanjye wayiteretseho quatrième. Rero nawe. Yewe. Fata minerval neza neza uyitereka. Iteretseho. Uyitereka ku muzungu, birangira biteze yarariye. Nibutse iyo match se? Mbaba. Terekamo kuri Chelsea Liverpool, Gerrard akigwaho nyerera kuri ya ballon. Nagiye ku ishuri, nariraga muri ntuza gusa. Muri kantine. Muri kantine gusa. Sisiteme yaranyishe, abantu bafata uyu muntu nta argent de poche uyu yazanye gusa. Muntu. Bordereau yishyuye. Nta kibazo. Dore icya kabiri cy'Umusenegare Sadio Mane, biranga icyo gihe. Nshyizeho inoti ya 70, ngira iry'inani. Nari mfite pocket money y'110. Aho bita Isumba Nyamagabe. Cyayi cyari senkani n'indazi ari 100. Urumva narafashe boroma aho bita Ngo kwa icyayi? Cyari senkani. Igicerize. Hey, Igikombe kingana muri gute? kantine. Igikombe kingana gute? Igikombe gisanzwe, si mu karusi. Irindazi ari 100, capati 100, keke 100, umuneke senkani na wambo senkani. Umva, aragendaga cyane. Wabaga urambura. Veda naragendaga nkamukubita nk'inoti ya tarani ane, nkayisubiza kwa animateur, nkamubwira ati Uyambikiye. Uyazunguza nimba ufite na za rambere uyatanzemo. Hey, ibindi bintu byitwa za refe zanyu za saa sita. Byose kubera betting. Ipari. Ariko naratekereje ngo ko narashyizeho iyo ari imbwa. Uyu mukecuru w'i Nyagatare ari kumubwira iki, kugira ngo na Yarabetinze si ubwo shaka ko rero. Kwiyanduza icumu wa muntu we. Ubwo rero akaba ari uko bumeze. Abantu tuba tugomba kugenda tubahereza story z'ubuzima. Bakamenya aho ibintu byajyaga niyo Nyuma byavaga. Yo kubabwira inkoni 300 nakubiswe, iyo n'indi story rwose yambaye yo kwihanduza icumu, mfata inoti ya 70. Minerval. Rivare nkatereka ipari, Imana ikandeba ikavuga ati nk'iki cyana tereka Gerard Steven. Ewe. Akamunyereze. Munyereze Demba bayitsindire. Buriya Abongereza barize batazi ko hari umuhungu w'i Kigali wibereye Nyamagabe. Wibereye i Nyamagabe. Aho bita kwa Sere. Ny kwa Niho nayirebeye rwose, ndunguruka nambaye na uniforme. Hari ukuntu twageraga mu mujyi kare, ukabanza ukabucamo. Ukabanza unyuramo. Ngo gake gake. ndajyaho saa 11. Ubwo rero ngiye match nayo ndi kuyireba. Pari irarya, nahise njya imana kuri kampani ya kera, sinzi nimba igikora, yitwa ngo Premier Bet, bahita bayampeza ibyanjye, banshashura nyambaye na uniforme ebana. Wambaye na uniforme. Cyane. Reka da. Bampereza ubundi baga turayaresha ariya rwose. Kwa mbere nagiye Kandi ubwo kwishyura. ko ari kwa kundi mu ntoki. Cyane. Ugenda Cash Paris. ugasohora I Paris. hariho amanimero. Cyane, avuga ati: "Iyo urayifashe rwose." Tiwariye barambarira ibyanjye. Bayaguha mu ntoki. Cash, nta MoMo. 100,000 ingahe? 80. Umufuka wari ubyimbye, uvuga uti noneho. Sesemi, 110 bya argent de poche n'akandi gacumi ka mère yari yandengerejeho, aze ngo ntako atangiza. Ntakamenye ko umuhungu yifisiye plan. Inoti y'ibiri nayinjiranye mu kigo, ndi kubona abantu batari bameze nk'abantu b'abasazi, babwira ati: "Harya umwarimu ahembwa angahe? Mwarimu ahembwa angahe?" Icyo gihe yanahembwaga ibihumbi mirongo ingahe? Oya, nk'iby'ibiri wenda. Icyo gihe nahembwa ntanganya agasalaire n'umwarimu kuri uko kwezi twari tugiye kujyamo. Mwumva ari kumbwira iki? Kandi bazishyura inzu ahubwo Azanishyura mu inzu. Azanishyuriramo ishuri umwana be. Banancumbikiye. Kandi nguko ni udusitari tuba twarabaye, ariko mwabona ntimukaba bashya. Kagira umuntu ubyumva nawe ahita afata akabiri agaterekeho aririre mu myotsi. Bet at your own risk. Bya bindi byo kuri zino mvuga Ariko ngo ntukagerageze ibi ngibi mu rugo aha.